Unified worship ni iki? Unified worship ni amagambo y'icyongereza abiri. Unified worship, unified ni ubumwe, uhuza. Worship ni kuramya. Uyu munsi wa unified worship ibyo byombi turabifatanya. Uyu munsi duhuriraho nka UCC, tugahurira ahantu hamwe tukaramya Imana yacu. Intego ya mbere ni ubumwe, ni guhuza kwacu. Guhuza nk'itorero rimwe, dufite amashami menshi, tugahurira ahantu hamwe, tugahuza umutima, tugahuza inama. Intego ya kabiri ya unified worship ni kuramya, ni kugira imitima iramya Imana. Iki gikorwa kiba ngarukamwaka, kiba buri mwaka, tugashaka ahantu hamwe duhurira umunsi umwe nka UCC zose. Nta kindi tuba turi gukore, nta kindi tuba turi buvuge, nta bundi buryo, tugakoresha uburyo bwose ijambo ry'Imana ritwigisha bwo kuramya Imana. Imana iraduhamagara kuyiramya, mu bumwe rero turabikora. Uyu mwaka unified worship izabera i Gikondo, Yerusalemu, aho amahanga yose azaza agahererwa umugisha. Kuri UCC Gikondo, iyoborwa n'umushumba wacu Bishop Margaret Rwandamura, yaherereye ituranye na Papi. Ni ikihe gishyashya muteguriye abantu kuri uwo munsi? Igisha duteguriye abantu uwo munsi, abaririmbyi bariteguye. Worship team zose za UCC zizakorera hamwe, zizaba ziri kumwe kuri stage. Abacuranzi bose bazahuriza hamwe, izaba ari igikorwa cy'ubumwe. Tuzaririmbira hamwe, nawe wibaza ayo majwi yose, abo baririmbyi bose tubategura indirimbo nziza zizadufasha kuramya Imana, kwihimbaza. Intego y'uyu mwaka y'umwihariko, turimo turasengera ububyutse, kandi ububyutse buza hari ubumwe, kandi buzanwa n'ubumwe mu kuramya, gusenga. Tuzadusengera ububyutse rero ubumwe. Tuzagira umwanya w'umwihariko utazaba munini cyane wo gusenga, tugasengera ububyutse hamwe. Tuzaba dufite umukozi w'Imana uzatwigisha ijambo ry'Imana, umushumba wacu mukuru, umushumba mukuru wa UCC Apotre Rwandamura. The miracles rest in you. Ibitangaza biba muri mwe. The miracles rest in you. Nimwe mufite urufunguzo rw'ibitangaza. You have the key to the miracle. Nimwe mushobora gukingura umutima wawe. It's you who can open your heart. Nimwe mushobora gucana. It's you. Amavuta yacu akaka. You can set our anointing. Tugashobora no kugendera mu kirere. And we go in the sky. Unified worship 2017 izabera i Gikondo muri UCC ishami rya Gikondo, aturanye na Papi. Tariki 30 z'ukwa 12 izatangira saa 10 zuzuye, kuhagera ni saa 9. Nukuza kare, ugafata umwanya w'imbere, ugafata imyanya myiza, kuko hazaza abantu benshi. Dutegereje abantu benshi, abantu baraduhamagara tubwira kwa gatanu hazagera ryari. Ni umugoroba uzaba udasanzwe, tuwita Friday special Friday. Ni umugoroba uzaba wakuramya Imana. Abantu benshi bazaza, muzaze kare saa 9 zuzuye. Ubu hageze ufata umwanya saa 10 zuzuye, abaririmbyi bazaba bazamutse kuri stage, dutangire turamya Imana. Unified worship turahari. Unified worship turahabaye. Ndahari nanjye. Unified worship, we're there. Natwe bo muri unified turahari. Unified urumva Ndahari nanjye.
uzababera umwaka w'umugisha. Uyu mwaka wa 2017 ni umwaka wo gusarura, umwaka w'ibisubizo. Imbuto zose twabibye zikiri mu butaka zizera mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha.